Mani Marito meza gute? Meze neza ariko ndananiwe pe. Umva ko bavuga ngo abantu bazi kwijijisha ndananiwe. Urananiwe. Pe. Ni minsi ngai mu ndege. Ni minsi ibiri maze minsi ibiri. Ni minsi ibiri mu ndege. Ananiwe pe. Hanyuma urugendo rwagenze gute? Urugendo rwagenze neza cyane kabisa rwambere urugendo rw'imigisha myinshi cyane. Nicyo kintu navuga ikintu kimwe gusa thanks to Japan because Ubuyapani ubushimiye iki parte? Ubuyapani mbushimiye ibintu byinshi. Cyambere nagiyeyo nti ntabwo niyumvisha gukuntu naririmbira abayapani bambonye bwa mbere batumva ururimi ndirimbamo batari basanzwe bazi imiziki yanjye batanazi imiziki yo mu Rwanda ngo babyishimire n'ukuntu babyishimiye ariko urukundo banyeretse rwambere ikintu gikomeye cyane no mu busanzwe n'abantu bafite ukuntu bakira abantu ariko uburyo bakiriye mu music yanjye bwa mbere kabisa ikintu gifungura indi miryango y'imitekerereze kuri muzika kuri nje usibye kuririmba mu bitaramo usize byibuze ama radio yawe asashaka kukina kandi ntago babyumva nasuye radio ya radio yo ku rwego rw'igihugu yaho niyo twakita radio nationale na televiziyo nationale yaho kuba wenda bazakina imiziki yanjye n'ibintu byazaguma mu kubyumvikanaho ariko ntabwo ari ibintu byahise bitangira ibitaramo wari ugiye gukora byose byarabaye hiyongeramo n'ibindi ahubwo harandu twageraga abantu bamwe bakabikunda bakumva babitegura no mu ntara yabo twabona umwanya ubikunda bikabika tukabikora ibitaramo byose byagenze neza pe byagenze neza cyane urumva harimo ibitaramo bikorwa ku minsi yo kwizihiza imyaka isabukuru ya UNICEF nkaho bita muri Saga niyo konseri nkuru nicyo yarigamije naho bita muri Fukushima noneho na konseri ya mbere nakoze Hiroshima nyikora namaze no gusura urwibutso rwaho rwa bomba atomic nayo yagenze neza zari tabiriyo konseri zose twakoze kugeza kuri Rwanda for Summer twa nagiyemo nyine ariyo konseri ya nyuma ariko ubwo gatabona nakoze ibitaramo byinshi cyane nasuye ibigo by'amashuri ecole primaire secondaire kaminuza ahantu hatandukanye hose mbese nakoze ibikorwa byinshi cyane wasuye n'ahantu turistike usibye hari aho ibise ha bomba atomike ahandi wasuye ni hehe nasiye ahantu turistike cyane cyane yajyanye na gakondo yabo ijyanye n'imyemerere bajya kunyereka ukuntu basenga ukuntu bemera icyo nakita mbese nk'indaro iyo mu kinyarwanda nabo barazifite nyinshi y'Imana Imana rero bonyine yabo bemera nyine ko iba mu bintu byose mu muntu mu giti mu bikoresho byose nyinshi nasiye nabonye amakuru yo ko ngo umunsi wasuye Imana ndavuga ntabwo uzancika ikanombe utambwiye nagiye ahantu berekana Imana y'ubukire aho berekana Imana y'abana batoya nabonye n'Imana y'abapfuye n'Imana y'abapfuye iriyo so nyine urumva kwiga nyine umuco wabo byari very interesting hanyuma n'iki wigiyeyo mu buryo bwa muzika urugendo rwigiyeho iki mu buryo bw'umuziki wa Mani Marito mu buryo bwa muzika ikintu cy'ambere nigiyeyo nuko tugomba gukora muzika ifite ikintu ivugana n'imitima y'abayumva kuruta ukuntu yaba ari muzika ifite ikintu ivugana natwe ubwacu of course ni ngombwa ko nawe igira ikivugana nawe ubwawe ariko kumenya ko ari muzika amarangamutima ayirimo anaturutse ku butumwa burimo bifite ububasha bwo kugera ku mutima w'umuntu naho yaba tumva urwo rurimi ririmbamo nicyo kintu navuga n'igiyeyo gikomeye nararirimbaga mu bitaramo wenda amavideo mwarayabonye n'abatarayabonye muzayabona abantu bashoboraga kurira bakarira kandi ndi kuririmba mu kinyarwanda abantu bagatwarwa bakaba barira bakaba bakishima cyane ukabona ko tujyana nabo mu marangamutima y'indirimbo so byanyeretse rero ko ururimi tuvuga twebwe nk'abahanzi si ururimi bene muri izi ikinyarwanda cyangwa icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa ni ururimi rw'amarangamutima ava muri twe bite n'ubutumwa tuba turi gutanga ikindi
ikindi navuga nigiye yo numva abanyarwanda bakiga ni uburyo abayapani bumvamo muzika buratandukanye cyane iyo winjiye mu gitaramo mu Buyapani icyambere buri kintu kibera ku isaha kigomba kubera isaha bari bwinjirire audience za kukureba niyo saha nyine bari bwinjirire ubundi aho uri muri backstage uburi kureba muri screen mu bufite screen ireba uko biri kugenda abantu bamaze kwinjira binjirira rimwe bose cyarimo noneho bamara kwinjira ukajya kuri stage ukaririmba ntabwo uririmba ngo muhite muririmbana kereka ibibasabye noneho barumva uko biri kose nabaga nabanje no gushakisha translations zivuga wenda muri make icyo ndirimbaho noneho bakumva bamara kumva bakabona gukoma amashyi no kwishima no kugira gute noneho iyo birangiye bakubaza ibibazo ukiri kuri stage birangije kuririmba bakubaza ati yo ndirimba rire bagevuge kugira batese ko waririmbye gutya bifite aho bihuriye nawe se bifite aho bihuriye abafana donc akana kubwira ati jewe numvishe iki uri kuririmba numvishe hari nk'umuntu uri kumbwira gutya numvishe ngize ikiniga ndashaka kurira numvishe nshaka kubyina ku buryo uhava umenye ngo abantu ndirimbiye babyakiriye gutya nawe ukagerageza kubasobanurira ibyo bakubajije so icyo ni ikintu numva cyiza muri muzika nyarwanda twakiga abantu baza kureba ama concert tukagerageza kuganira nabo tukamenya ikintu babyakiriye tukareka kubikoramo you know a celebrity game you know twebwe nini tumaze kuririmba turabura wiruka cyane ntabwo tubatuzi mu byukuri anyways ntabwo tubatuzi ikintu abantu bajya bakura mu bintu tujya tubaha numvise ari ikintu kimwe twakiga ko ni muri muzika ariko ikindi noneho abayapani mu mico yabo yo nzabivuga wenda hashira imyaka ibiri byarandenze nataye keyboard keyboard ingiye piano nyita ku muhanda wa train kubera ko nari mfite imitwaro myinshi ndayibagirwa ninjira muri train numva birarangiye ndayibuze burundu rero ndahangayika cyane ariko umumama twari kumwe arambwiye ati ariko birashoboka ko wakongera ukayibona nkumva ntabwo bishoboka mve ko twa subiye kuri iyo station ahantu nayitaye badusaba gusa icyemezo cyemeza ko ari twebwe twayiguze fakture barayidusubiza ejo ubu ningiye kuza nabwo njya ahantu bagiye kunyereka ku nyanja no gufata amashusho make yanafataga ntibagirirwa kagakapu mfite harimo amafaranga nindi kubwiye ko kari nk'amafaranga ibyo ni enu bivuze kari nk'ibyangombwa kari karimo pasiporo ndagata numva noneho ubuzima burahagaze karimo na pasiporo kandi ngomba gutaha nako iwana mu gihe gito cyane bari bohereje umuntu ushinzwe umutekano wabo kuko atugezaho so ni abantu rero bafite ikinyabupfura gitangaje bubaha ibintu by'abandi bubaha mbese bafite ikintu cyo kubaha ikiremwa muntu ku rwego ruri hejuru cyane no kwakira ababagana ni ikintu bamaze kugeraho ku rwego rutangaje so Manu Martin urugendo rwawe urarutuganirije bajya mu bantu bakwakiriye nabonye Yemba Voice yuzuye nirihe jambo wababwiye Yemba Voice ni umuryango wanjye ubundi ni umuryango wanjye iyo babigira byose ni umuryango wawe ntabyo bajya bigira ariko ibyo ni ibyo mubagira mwebwe ahubwo ni ibyo mubagira mwebwe they are family to me they are my sons they are my brothers they are family to me ikintu cyose uko byagenda kose I am still there for them and they are there for me ugibagira inama ukabwira ko Yemba Voice igomba kuba ari Yemba Voice cyangwa birukweke nuko nundu ukuntu bo babyumva nibyo bijya mbere urumva kuko ariko niwe mukuru amahitamo yabo ngomba kuyubaha kubera ko njye ndi nk'umumenta kuri bo ariko ngomba kubaha cyane amahitamo yabo kandi bari abasore mbabonamo talent talent yabo iri beyond yo kuba baba bari group cyangwa batari group so talent yabo rero ishobora kubaha future nziza baba bari muri group cyangwa batayirimo that's what I believe Martin reka tukure kujya kuruhuka nkuko twatangiye ubivugurana naniwe murakoze cyane ibindi nzabibabwira ubutaha ndarushye Mani Martin umeze gute meze neza ariko ndananiwe pe
umva ko bavuga ngo abantu bazi kwijijisha ndananiwe urananiwe ni iminsi ngaye mu ndege ni iminsi ibiri maze iminsi ibiri iminsi ibiri mu ndege